Uyumunsi rero tuba ngo kwakira amasezerano mu kwizera. Amasezerano yose Imana yavuze tuyasingira ku bw'iki? Kubwo kwizera. Ubuzima bwose bwa Gikristo bugizwe no kwizera. Wakijijwe kubwo kwizera. Wababariwe kubwo kwizera. Uri umukristo kubwo kwizera. Uzajya mu mwijuru kubwo kwizera. Uri inshuti y'Imana kubwo kwizera. Uri umwana w'Imana kubwo kwizera. Ikiganza cy'Imana kiduhesha akakiza ni ukuboko kwitwa ubuntu, ariko ikiganza cyacu nk'abantu basingira agakiza ni ikiganza cyitwa kwizera. Mukiranutsi abeshwaho no kwizera. Buriya ikipimo duhagazeho gitewe no kwizera kwacu. Iyo kwizera kwanjye kumanutse n'urwego narimagazeho ruramanuka. Rero n'amasezerano Imana yavuze ari mu byanditswe byera yose tuyasingira kubw'iki? Kubwo kwizera.